imana yo izaburite kurengera into ikiza cyo gusenga iyo wasenze utura mu itongo ryuwa kwanze imana yimura imisozi kubera gusenga igutuza mu itongo ry'uwavuze kutazabaho niba hari ikiza kibaho no gusenga iyo usenze uko abantu bari bakuzi birahinduka gahunda ni ugusenga bavuga ije nduru senga bateze imitego senga baguhaye iminsi senga turashimira imana yica ibyo abantu bavuze igashigikira ibyo yatuvuzeho mvuge ngo amen Mwami ngo yaravuze ngo Danieli mugabo ukundwa. Mugabo ugira ute kandi yajugunwa ari kivume ariko yusenze. Utungura abantu. Imana ukorera ese yabashe kugukiza amenyo y'intare umva Danieli yitabanye fiyeri rivuga ngo kuko umwami Imana izantabara nico gituma tamwara Yes ashimwe Alleluya Nshimiye Imana data wa twese yandinze namwe kabarinda Imana ihabwe icubahiro Nshimiye umushumba udutekerezaho akadutumira akaduhikaze Irikaze natwe turari kwifurije mu bwami bwo mwijuru. Nshimiye abandi bakozi b'Imana batandukanye, nshimiye abaririmbyi. Anyuma nshimiye mwebwe mwese mwemeye kuza gusangirira n'Imana kuri aya meza. Amen. Ari umuntu waje amerekeje ni umukobwa wanjye. Yambwiye ngo ntabwo ndagenda njenyine hanyuma reka musaba hari yangane ahaguruke azamura ikiganza asoza iteraniro Imana ibaho umugisha mwese nitwa Vestine Nyirapasika ndi umubyeyi ufite umugabo n'abana bane ku izina ry'umwana ni mama Baraka ndi umukristo mu itorero rya Deperi Imana iduhaze ibyiza. Ndanezerewe cyane kuboneka mu iteraniro ry'abera. Imana ishimwe. N'ubundi murambure Bibiliya zanyu. Tugiye kuganira mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka. Mukozi w'Imana Imana imuha umugisha kandi ndagukunda. Ubu ni ubwa kabiri nkubonye. Twahuriye ahantu. Mu kirori turi gusangira ubugari none twongeye guhura turi kusangira ijambo ry'Imana Imana ishimwe turasoma mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka ibice 18 ku murongo wa gatandatu Luka ibice 18 umurongo wa gatandatu hari ijambo rivuze ngo nuko umwami Yesu arababaza ati Ntimwumvise ibyo umucamanza ukiranirwa yavuze ubwo bibaye bityo Imana se yo nizarengera intore zayo zitakira kumanwa na nijoro mbese yazirangarana umunani ndababwira yuko izazirengera vuba ariko umwana w'umuntu naza mbese azasanga kwizera kukiri mu isi muraho neza Tugiye kuganira ijambo Imana ishize ku mutima rifite insanganyamatsiko igira iti gusenga ubudasiba gusenga ubudasiba gusenga ubudasiba abantu badukomeye amashi dusenge bavuga ije induru dusenge imvura ari nyinshi dusenge izuba ari ryinshi dusenge wariye dusenge utariye dusenge wabyaye dusenge wapfushije
dusenge mbese gahunda no gusenga ubudasiva abaje gusenga haleluya gusenga nibyo byonyine bitindikiraro cy'ubuzima burambye sinzi niba munyumvise gusenga nibyo byonyine bitindikiraro cy'ubuzima burambye amasengesho niyo yonyine atumbagira akageraho Imana ituye umuririmbyi we yararirimbye ngo agakomanga urugi Imana ishimwe amasengesho ni isamu itarumba kuko no mu gihe cy'amapfa uwasenze arasarura abo turi kumwe haleluya amasengesho ni umutungo wimukanwa amasengesho ni umutungo udatezwa cyamunara mu yandi magambo icyo udashoboye burya amasengesho aragisho boye uwo muri kumwe munkore mu kiganza umubwire ngo uzi kumubare wibanga ari ugusenga ubudasiba niyo password gusenga nibyo byonyine wegamiraho abantu bagatungurwa no kukubona mu buzima batari biteze amasengesho niyo yonyine afata ubuzima budasobanutse agasobanura ubuzima cyane ko burya nta rwego umuntu yageraho ku buryo atakenera Imana muraho amasengesho niyo yonyine afata inzobo akazisiba kandi abazicukuye batarapfa amasengesho niyo yonyine azinga ubuzima bubi akazingura ubuzima ndafashijwe amasengesho niyo yonyine atuma umuntu abyara abavuze ko atazabyara batarapfa amasengesho atuma ugirira agaciro aho ibyashatse kukakwamburira biri amasengesho niyo yonyine atera Imana gukora no mu gihe kitari icyo gukora mukomere Imana yaca amashyi uwitwa Daniyeli aherutse kuyasenga kandi ayasenga hari itegeko ryasohotse rivuga ko ntawemerewe kuvuga Imana cyangwa kugira icyo ayisaba Daniyeli yibuka ko amasengesho ariyo yonyine yica imigambi yishakura yibuka ko amasengesho ariyo yonyine umuntu yegamiraho akazakomera Daniyeli ngo si ugusenga we ngo akingura amadirisha aravuga ngo gusenga ni umutungo umuntu arya no mu gihe cy'amapfa ngo akingura amadirisha yerekeye Yerusalemu akajya arapfukama gatatu ku munsi baragenda babwira umwami bati wa mugabo noneho si ugusenga n'amadirisha yayo akinguye umwami ati kuko twashyizeho itegeko nta kundi intare zirashonje iminsi irindwi ziteguye kurya mumufate mumujyane mu rwobo intare nazo zirya ubunani ariko bibagirwa kwa yari gusenga agira umumaro none ndetse n'ejo hazaza mureke mbabwire buriya umuhanga mu gusenga asenga mbere y'ibibazo ibibazo byaza bigasanga warasenze iyo usenze mbere y'ibibazo ibibazo biraza ayo wasenze akitambika hagati yawe n'ibibazo ibibazo byabizi ngo birakwica bigakora mu masengesho amasengesho akabica intege muraho gahunda ni ugusenga nibwo buzima niyo mibereho niyo nsinzi uzageraho bavuze ko utazagera kubera iki wamenye ibanga ryitwa gusenga muririmbye aherutse kurimba ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga ngo ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga mvuge ngo mena tawita ari mu ishyamba yigeze asenga yiragiriye intama
Hora senga. Arengo urwego rwo kumunyamasengesho ubwo ahinduka amasengesho ngo bituma Imana ibona Dawidi afite umutima umeze nk'uko ishaka kubera gusenga. Hanyuma Daniyeli umwami aravuga ati nta kindi twamaze gusinya, mugende mumufate. Amasengesho arirukanga, amasengesho ni ikinyabiziga ntakumirwa. Haleluya. Harirukanka arakomanga, atambuka inyenyeri, atambuka ibicu, agera aho Imana iri, yongorera Imana mu matwi, abwira Imana ngo uwasenze, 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 yagambaniwe, intare zarashonje, niwe zitegereje. Amasengesho aradekarara mu ijuru. Mana iteranye inama, Mana ishimwe. Amasengesho ni kinyabiziga ntakumiru. Amasengesho amaze kuvuga mu ijuru yumvise ko byumviswe, amasengesho aramanuka no mu rwobo. Mana ishimwe ngo ahahurira na marayika ijuru ryohereje. Amasengesho atangira kubwira intare ati mwitonde, hajya murashonje, intare ziti tumaze karindwi. Amasengesho ati ntabwo murarya uwasenze, hari ibindi biryo, mukomeze musenge, mukomeze mwiyirize ubusa. Ntabwo murarya umuntu wasenze, hari uwo bagiye kubazanira, ariko icyitonderwa mvuye kumuvuganira mu ijuru. Uyu mumarayika mubona yoherejwe n'ijuru mwito. Intare ya mbere iti nshingiye ko umuntu yemerwa n'Imana, utwa utamwemera yaba atararemwe n'Imana. Intare ya mbere iti nje mbaye umusego kugira ngo atavunika yarasenze. Haleluya. Iyo dusenza amasengesho aratuvuganira. Ntare ya kabiri iti nshingiye ku ijuru rimwemera, utamwemera sinzi aho yaba yaraturutse, njye ndaba matera. Iyindi ntare iti nshingiye ko n'ijuru ryohereje marayika, nanjye ndaba kuvurori, ntabwo araba yarasenze ngo yicwe n'imbeho. Daniyeli baramushorera amasengesho yamutanze mu rwobo. Aya dusenga gutange mu kibazo, aya dusenga gera aho utashobora kugera, aya dusenga aburizemo imigambi, aya dusenga akuvugira aho udashoboye kuvuga. Aya kelimaizotelgaizeni muraho ndi gucungana n'iminota. Muracyafashwa ariko aho gutinda mu bitaro twatinda mu rusengero hoshe. Nutumbira Yesu uzabanka we, bose bazamenya kubana nawe. Daniyeli baramushorera agenda ari kuririmba ngo haracyari ibyiringiro, nubwo igiti cyatemwa kirongera kigashibuka. Baramushorera baramubwira ati reka turebe ibyo mwigize, intare zo ntabwo zize, nta muntu zigira, ni inyamaswa, reka turebe ko ziramenya ko wasenze. Daniyeli araririmba ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azacogozwa n'ishamugongo, ahubwo abasimubwira ni bo baza. Daniyeli barasunika, bazi ngo bamutaye mu rwobo, naho marayika yarugezemo, amasengesho atunganyije inzira. Daniyeli ngo agere mu rwobo asanga intare zicishije bugufi, ziramubwira ziti wigira ubwoba. Daniyeli ati nanjye ndabizi ko amasengesho yamvuganiye. Intare ziti twariye benshi ariko wowe, kuri wowe hariho stop. Daniyeli atayo nasenze yantanze aho njyewe tedokile brai ntarebagayo yaraharebaga. Daniyeli atangira kuririmba ngo by'Imana ikora biradutangaza, nta
nuwabimenya uko biri harabwa ngo ari kico nzi nuko iby'Imana ishaka hari byo nkwiriye gukora haleluya niba hari ibitotsi Daniel yagize ngo yabigize ari mu rwobo iyo usenze usinzira mu biganza byashakaga kuguhotora ubanza ntabivuze neza kangerageze mbivuge mu kinya kigari iyo usenze urira mu biganza byashakaga kukwica muraho icyiza cyo gusenga iyo wasenze utura mu itongo ryuwa kwanze imana yimura imisozi kubera gusenga igutuza mu itongo ry'uwavuze kutazabaho niba hari ikiza kibaho ni ugusenga bibiliya ivuga iki umwami ngo aburi bitotsi aburi biki bacuranga ati muri gucuranga nabi bamworosa ati ibyo bintu biri ku tera imbeho ngo aburi bitotsi azinduka kare kare havuga ati reka nje kureba umukozi w'Imana umuntu wasenze iyo wasenze Imana yica imigambi y'ishakura umwami arazinduka icyanejeje ngo ageze ku rwobo ntabwo yahamagaye ngo wakivumewe gutese iyo usenze uko abantu bari bakuzi birahinduka gahunda ni ugusenga bavugije induru senga bateze imitego senga baguhaye iminsi senga titwumvise uwo bahaye amezi imyaka bimazemo se yayibara kandi aracyakomeje kandi siwe gusa turashimira Imana yica iby'abantu bavuze igashigikira ibyo yatuvuzeho mvuge ngo amen umwami ngo yaravuze ngo Daniyeli mugabo ukundwa mugabo girute kandi yajugunwa ari kivume ariko yusenze utungura abantu Imana ukorera ese yabashe kugukiza amenyo y'intare umva Daniel yitabanye fieri rivuga ngo kuko umwami Imana izantabara nico gituma tamwara aravuga ngo nabonetse mu maso y'Imana ntaca kandi namwe ntaco nabakore mwami ngo aranezerwa aba ngo va mu rwobo Daniel atireka ndirimbe indirimbe hamba ati iri muri twebwe ikibitubwira ni mirimo yose igenda ikora abayivuga nabi bayibeshera nimubagira inama barekeraho yaduteranije n'Imana irashishoza ntiyabyemera tumuntu wanjye ndamukomeraho abavuga ko yadutaye barabesha cyane Stani yaduteranije n'Imana irashishoza ntiyabyemera tumuntu wanjye ndamukomeraho abavuga ko yadutaye barabesha cha Mami wanjye Yesu uri ngabinkingira ngo simbere n'inyuma singikangwa na satani ngo simbere n'inyuma singikangwa na satani Mami wanje Yesu Murakamwumve Satani kuko ari umwanzi anteze ibibazo byinshi Ubukene ndetse n'indwara gupfusha no kwiganyira abanzi bahagurutse Ari kwijambo ryawe
Yesu mutima Nami waje Yesu uri ngari kingira Oya ushaka gutera haleluya wese ayitere Haleluya Shimira Imana idutabara ititaye ahidusanze ahigusanze ntacho hayibwiye iki hagaciro nicu zabaco tera haleluya Imana ikora biradutangaza ari kwiconzi no kw'Imana ishaka Daniel ati reka nongere ndirimba kandi karirimbo kamwe ati kera bakwiringiraga ari mu mahoro taisofi saibone tredi chai nitwifuza undi murengezi orekera ho ngo ni presidente waba mama nanje ntundebe guce ntabwo noroshe mse murabona nje noroshe maze nanje wacu kwitorero ngo mpagarariye ministeri y'abadamu besubwo ngo nanje ndi minister ngo ndi minister bivuze neza Njewe numvishijwe igimana rimbwiye ngo Imana ikurinze impanuka ikomeye. Kabiri Imana ikuyeho ibandi ry'irisirimu. High gross pygrene dra ibandi ry'irisirimu Imana irambwiye ngo iri bandi ryari rikoresheje mashini Imana irambwiye ngo iri kubitiye kure aho satani yaragiye kukwamburira ni na Imana iguhereka do ivuga komera Imana mashi oya komera Imana mashi cyane ariko rero mwari mu nkumbuye ndi kubibona C'est au train de Aizor, mais Faige Sinetai. Deux plazines et des signes sont traînés da. Fila a silé au game. Dimonum, Vishkriti Manarim Giengo, Buriwes, Buriwes, Itarovanouye, Buriwes, Itsikami, Yarivi Mutsikami, Ye. Abantu bagiye babeshwa n'abantu humura n'abantu bakubeshe itabesha yitwa imana iravuze ngo buri wese iteruye hari hamuremereye niba hari ikintu imana yishimiye niriteraniro mana irambwiye ngo iriteraniro ritumye imana ihaguruka ubwayo niyifashe ifoto mana yifatiye ifoto irambwiye ngo ibitari biri kuri gahunda ije kubishira kuri gahunda siri data i close niba hari umuntu ubonye imana mu kwezi kwa 12 urimo umaze iminsi ariko mbonye wakira visa mana irambwira ngo
amazi iminsi yibaza ngo byagenda gute mumbwire ko mu kwezi kwa 12 asezera abantu bari kumwe kuko yuriye indege aragiye pindu ya mateka y'ubuzi mabwe haleluya yewe iminota iri kugenda ariko ndi gucungana nayo nanje ndi umusirimu ndi umusirimu umuntu ugiye mu ndege inshuro 8 ntari nayoba kandi ngo hari abayoba ariko njyewe nicaraga mu kibuga cy'indege ntegereje indege kareba muri cya kintu kimeze nka taburo kabona ari kwiyandikamo ibindi birimo ntazi nanjye nkareba nk'ipusi iri kureba muri televiziyo nti naje kumva ngumva ijwi rambwiye ngo iya nyiragenda saa 7 n'igice nanjye ntamina urakoze kuko mu ndege ntawe uba uri kuvuga ikinyarwanda niyo uvugisha umuntu kinyarwanda ubonaga kwiraseho ati English nanjye ngapfa kuvuga nti wiwiwiwi ubona ko nibagiwe yesu uzanyibutse byatuye byawe wabize kugande urekeraho amasaha aragiye aha imana iguha umugisha hanyuma daniyeli nyakubahwa mushumba Theogene muraho neza numvishe ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana igusinyiye mbese usinyanye n'Imana kontara hari abarangiranye n'uyu mwaka hari abarangiranye n'imyaka ibiri hari abarangiranye n'itanu ariko mbonye marayika avuze ngo ni viza ihoraho ni kontara ihoraho ni kontara ihoraho ikindi iguhaye na viza ihoraho kuko numvishe ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mureke aka kantu nkavuge mbonye ariko kibuga cy'indege numva baravuze ngo aranyura muri VIP Mani irambwira ngo mubwire ko abana mbahaye ubwenegihugu kandi itanze ubwenegihugu bw'abana ubwo bwa mama na papa buba buriho haleluya yewe mureke dusoze noneho rata Daniyeli baravuze ati nari nsigaje akaririmbo kamwe ariko reka mariga umugisha Daniyeli ati nari nsigaje kandi karirimbo kamwe kavuga ngo mana wangiriye neza mana nanjye ndagushi murekeraho abavuye mu rwobo icyandangaje umwami arebye ngo asanga nta n'urwara ahubwo bumva ari guhumura parufe ivuga ngo abazi imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakore iby'ubutwa umwami aravuga ngo ibisi nabyihanganira abahangaye umuntu wasenze nibashugunwe mu rwobo umva icyabayeho ngo abana n'abagabo n'abagore ngo bashugunwe mu rwobo intare zibarya bataragera hasi ushaka kurama senga ubudasiba ushaka gusuzugura iminsi senga ubudasiba ayo majwi uri kumva nta shingiro afite ijwi rifite ishingiro ni irikubwira ngo senga iyo usenze hela besaive ni dry twasomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka Hayigren ni ikiganiro Yesu yagiranye n'abigishwa abigisha gusenga iteka ntibarambirwe abacira umugani harabwira ngo mu mudugudu umwe harimo umucamanza
Yesu yamuvuzeho ibintu bibiri uyu mucamanza ngo ntabwo yubahaga Imana kabiri ntiyitaga no ku bantu hanyuma ngo hari harimo umupfakazi w'umukene ufite ikibazo aragenda asanga umucamanza haramubwira ngo ndengera ku mwanzi wanjye umucamanza aramwirengagiza amubwira ngo genda nta mwanya mfite umukecuru aravuga ati nubwo ambwiye nabi kubera ko igisubizo cy'ubuzima bwanjye gihishwe muri we sindacika intege aravuga ngo uzi icyo ashaka ntabwo atora icyo abonye ntabwo munyumvise uzi icyo ashaka ntabwo atora icyo abonye reka kugushwa n'ubusa reka kugushwa n'ubusa heride notre venedra gahunda ni ugutitiriza wirambirwa nubwo batagukomera amashi iyo dusenga irumva nubwo batavuze induru iyo dusenga irumva ni imana yumva gusenga ndafashijwe ajya ngo ni kamasa mbonye marayika je atega umugongo usimbukiraho ukajura teta ugateta kakubwira ngo vuga icyo ushaka na ukavuga teniho kintu cya mbere imana ikoze keni sori devayisi itanze ubuzima buruta ubwo mwari murimo kabiri hari dosi imana isinye mu yandi magambo imana iguhaye eleson pedidayisi gusinya ibyo ari byaranze ko wasinya bikuwe mu nzira kugira ngo usinye gatatu imana irambwiye ngo iguhaye amahoro umuntu atarangura mu iduka kane imana iguhaye ubuzima bwambukiranya imipaka apana ubuzima bwo muri iki gihugu gusa ubuzima bwambukiranya imipaka ikindi umugisha mu rubyaro umugisha mu rubyaro umugisha mu rubyaro marayika ateyeho kashe ngo ni umugisha urambye ni umugisha urambye urandaranze ni umugisha uri kuranda ni umugisha utari igikuri ahubwo ni umugisha ukuze hera pedayisi uri se w'abana benshi kandi buzuye ubwenge n'ubuhanga n'ubumenyi mani irambwiye ngo ikuri imbere abantu bo bakubeshe ko bari inyuma mani ikuri imbere irita uyu musozi watuma gutareba imbere mbonye imana iguha amato woga inyanja nini mani irambwira ngo mukuye ku ntebe yari yicayeho mwicaje ku yindi tebe esike tayisonene yewe noneho rero umukecuru mu gitondo akabyuka akagenda agakomanga umucamanza tubona indi umukecuru ati nani ngewe umucamanza ati ndavuze ngo ntunteshe umutwe umukecuru akavuga ngo nubwo ambwiye nabi ndatitiriza paka mukuyemo igisubizo iyo utitirije urira mu biganza by'uwakwimye iyo utitirije itegeko rirahinduka rero haleluya iyo utitirije biremera umukecuru akagenda ari kuririmba ati yaho hano nyura mu misozi nyura mu mataba aba yesu bishimira ukiza wange wagiye mu ijuru yaraziririmbye beri ngabi nkingira yesu beri ngabi nkingira umukecuru ngo ntiyarambirwa uzagera aho bavuze ko utazagera uzasimbuka inzovu bacukura imana iri mu kazi imana iri mu kazi imana iri mu kazi iri mu kazi curanga neza curanga neza curanga imana iri mu kazi irimo kazi imana
Umucamanza aribaza aribwira ngo nubwo kubaha Imana sinite no kubaha ariko kuko uyu mukecuru anduhije nutitiriza uzatura mu itongo ry'uwavuze kutazatura umutwara aherutse kumbwira atari ko sheri ndi karameshu ati hani nange nti wi atuzi kibanza byo muri Kigali biri kurushaho guhenda ndi none atuzi ko tuzatekereza kugura ikibanza ibibanza byarashize ati byo mbonaga byose mbonaga bihenze ati kandi byose nta kibanza kitagira nyiracu ndangije ndamwitegereza nabubwira ni sheri ati karame riho muri byangombwa byose Kristo niwe bibitse yamaze kubyibaruzaho ubwoba nibushire imana igire ndangagaciro nyinshi ariko reka mvuge eshatu icyambere imana irarema icya kabiri imana iranyaga icya gatatu imana iratege noneho rero umucamanza ubwo aribaza ngo nubwo ntubaha Imana sinite no kuba ariko kuko uyu mukecuru anduhije reka mukemurire ikibazo Yesu abwira abigishwa ngo ntimwumvise ibyo umucamanza ukiranirwa yavuze umucamanza utarabatijwe utagira ubumuntu utazi guha agaciro impfu ntimwumvise ibyo yavuze ubwo bibaye bico nshaka ko dusengeraho Imana yo izaburite kurengera into gushukura tugiye gushukura mu kigo cya gisirikari hari umukecuru twari duturanye yari afite umuhungu w'umusirikare niwe watekaga umuceri tukaja gukinirayo turi abana yahisha ntaduhe abwira abandi bana nti mureke dusezere aragira imbabazi tugarure twago kaka bayi nawe ati yego tukongera ngo kaka bayi nawe ati yego tuti bayi kaka tugasezera inshuro zirindwi ntatugarure ariko Yesu ari kutugaburira natwe tukagira imiceri mu rugo iyakugaburiye igutuma
ukomeje kukurihira wize bigoye biruhanije ariko Imana iritambika baratege gategura izaburite kurengera intore za zitakira kumarwa na nijoro Yesu aravuga mbese yazirangarana ndababwira yuko izazirengera vuba nakire neza ijambo ry'Imana muhaguruke dusenge Satan ubuge ngo dufite umurengezi dufite umurengezi mureke dusenge Yakobo amushumba ihangane nguhanurire mbonye marayika afashe uruzitiro rwa senyenge ararukuzitiza Oni hara amaboko yarashaka kugukora mujisho yakora muri senyenga gasha. Yekona mbona muri senyenge atutse umuriro warufite imbaraga ukubita abantu bose. Hanyuma ngiye kubona mbona aho waruhagaze Genton Fiske Pies hari escalier uzizamukaho ya mirambo wayireberaga hejuru weho Zongere numva ijwi rimbwiye ngo mumbwire ngo abamurwanya ntaco bazamutwara namuhamagaye mbitekereje namwanditse izina risha mu ruhanga abamuhiga ntaco bazamutwara mugiye kugura hano mbonye hari hari mbibikorwa uwo muntu haramunaniye ngiye kubona mbona weho urahaguze mbona marayika ari gusinya ngo ni etaje ibiro byawe byari biri hejuru hasi hari Yorodani hirya hari pisine Imana rimbwiye ngo ndashaka kwagura izina rye kuruta imyaka afite Boducanye umuriro abantu bakaza bakota bafite imbeho bagasimbuka ngo imbeho irashize hanyuma ngo ukababwira ngo nimugumaho rero kimugende ngo mushe kure y'igicaniro kabona barahagumye mbona uragutse Mana irambwira ngo ntirakwagura ibyo ubona ni igitonyanga amaboko y'Imana akwaguye kuruta uko abantu bagutekereza mbonye iteraniro ryose riri kwakira ibinini numva ijwi irambwiye ngo hari icorezo kije nyuma y'iyi mvura hari icorezo ariko mwebwe abasenze mwakira ibinini mwakira imiti Imana iciye inzira aho zitari ziri abari babuze inzira maze imisu depoza byanga ariko Imana icinzira Imana iravuze ngo abari bari kurira irabahojeje iravuze ngo mu mucamanza niba haravuyemo igisubizo izaburite kubarengera tugiye kubwira Imana ngo turacagufitiye icizere umuntu ufite uburwayi bwo kwishimagura Imana irabumukijije nabonaga abamama mukizi bacinda marayika ari kuhakiza nabonaga abantu badukurike bari hanze bakira inuma numva ijwi irambwiye ngo naga kizagafite imbaraga ni umwuka wera uzatinda muri bo haleluya turagushimiye Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo Imana ireba Imana yumva wowe urema ibitariho bikabaho cyari bipfuye urabizura witwa Imana ishobora byose turagushimiye ko turangiye umubare w'ibanga usenga ubudasiba biturambirwe niba mu mucamanza ukiranirwa haravuye mu igisubizo Imana ikiranduka manire n'impfubyi mani twubakira ingo byari bizisenya bigata agaciro iravuze ngo izaburite twakiriye ubu buhanuzi tubukomeye mu mashi turakwizeye dukomeje kukwizera indwara ziri mu iteraniro Imana irambwiye ngo umuti urusha agaciro izo ndwara urakoze mwami Yesu ntituzakuvaho none n'iteka ryose a
Amen. Mukomere Imana amashyi.